waba wibaza impamvu abagore bamwe bafata abagabo nk'imyanda bakabatuka ntibabaha agaciro bakwiriye, ariko nanone abandi bagore nkabo ugasanga birirwa birukanka inyuma y'abagabo bakifuza ko byibuze banatunga nimero z'uwo mugabo kugira ngo ajye areba stati ziwe. Biterwa n'iki? Nimba urimo uratekereza ko igisubizo kibi ngibi cyerekeranye n'amafaranga cyangwa se uko umugabo agaragara cyangwa se uko yubatse umubiri, ndakubwiza ukuri aho ngo wamaze kuba wakibeshya. Nta na kimwe cy'ukuri kirimo. N'abasore bangahe bafite isura nziza, bafite umubiri mwiza, ubona uwo musore ntacyo atwaye, ariko nanone ugasanga nta na rimwe arajya mu rukundo, ugasanga nta mukobwa n'umwe urigira umwiteza. N'abasore bangahe babakire uzi bakoreshwa n'abagore kubera amafaranga yabo, abagore bakababeshya urukundo nta rukundo bigeze babagirira, ahubwo bakurikiranye imitungo yabo ndetse n'amafaranga yabo. Byaba biterwa n'iki? Nirihe banga ribyihishe inyuma? Ibanga riroroshye cyane. Umugabo ufite agaciro cyangwa se umugabo urenze nta na rimwe azigera yirukanka ku bagore. Umugabo wese ufite inzira y'iterambere cyangwa se ushaka kuba wagera kuri byinshi agomba kubanza kwiga kwirengagiza abagore kabone nubwo yaba bakeneye, ariko nanone akabireka. Hari abagabo benshi bibwira neza ko kuba bavugana n'abagore benshi ari ikintu cy'agaciro ndetse kibaha agaciro muri rubanda, ariko mu by'ukuri nta na rimwe byigeze biguha agaciro uretse ko gukonsoma gusa. Nyumva neza witonze, mu gihe uri umugabo cyangwa se uri umusore warize uburyo ugomba kwirengagiza abagore, tubereke kubitayeho. Icyo gihe nibwo abagore bazagukururukaho bagukunde cyane kuruta uko wakirukanse inyuma yabo. Abantu benshi cyangwa se abasore benshi mugwa mu mutego wo kwirirwa mwirukanka inyuma y'abagore. Ntabwo muzi uburyo mwakirinda abagore cyangwa se mwabashyira ku ruhande kugira ngo mugire ibyanyu mwikorera. Ku musozo w'iyi video ndakubwiza ukuri uraba wamaze kumenya igisobanuro cyabyo, uraba wamenya uburyo ugomba kubyitwaramo. Nimba uri mushyashya ku muyoboro wacu wa YouTube, umenye neza ko kanze subscribe kugira tujye tubana mu nkuru nk'izi ngizi. Nimba uyikanze none aha mbikubwiye, urakaza neza mu muryango mugari w'isi n'abantu. Tugiye kurebera hamwe impamvu zigeze mu munani abagabo b'abakire cyangwa se abagabo bafite agatubutse, abagabo bateye imbere akenshi cyane usanga birinda abagore cyane. Ikintu cya mbere, iga kwataka abagore cyangwa se kuba approachinga. Mbere yuko wiga kuba wabirinda, banza umenye uburyo baba approachinga cyangwa se babegera. Ariko nanone ukabikora nk'umuntu w'umugabo nyine, ntugendere mu gihiriri cyangwa ngo ugendere mu kavuyo nk'akabandi bana bose. Umugabo wese ufite agaciro kari hejuru nta na rimwe azigira abura icyo akeneye mu buzima, iteka ryose aharanira kubona icyo akeneye. Ntabwo azagenda yicare hariya ngo ibintu bizikora, oya, iteka ryose aba agomba kumenya neza ko icyo ashaka agomba kukibona ndetse akakiha. Umugabo wese ufite agaciro aba yumva neza ko haba hari agaciro karekare kava mu gufata risk. Ntuzigire na rimwe ugira ubwoba bwo kwegera umugore kubera ko niwanga kumwegera uzahora uri umuhombyi nyine, uzahora uri umuntu wicaye aho ngaho umeze nk'aho utazi nawe isi urimo. Ujye wibuka byaruta cyane abantu bakakwanga cyangwa se ukananirwa aho kugira ngo wicare uzicuze impamvu utigeze ugerageza. Ushobora kwigira ku makosa yawe wakoze, ariko nanone ntuzigera na rimwe usubira inyuma ngo ugarure amahirwe utigeze ugira cyangwa se amahirwe wabonye ukayica ubusa, oya, amahirwe yose yaje urayafatirana kama mbaya mbaya. Nimero ya kabiri ni attention cyangwa se uburyo abagore bagufata. Nubona umugore ahora iteka ryose abona notification muri telefoni ziwe, ujye umenya neza ko ari abagabo bavuye ku mbuga nkoranyambaga ariko ba bagabo baciriritse boroheje bashaka attention y'uwo mugore. Ariko se arayibaha? Ni bangahe muba mwandikira asubiza? No kubera iki? No kubera ko ababona nyine ko badakwiye, ari abantu bari aho bamutesha umutwe. Ese nawe urashaka kuba mwabo bantu? Tekereza, umugabo ufite agaciro kari hejuru ntazigira na rimwe ashaka attention y'umuntu mu gihe adafite yagiye kuba yayikoresha. Umugabo wa nyawe ashobora kuba yahurira n'umugore ahantu runaka bakagirana umubano w'ako kanya kugira ngo nyine ye gukomeza gupfa ubusa kubera ko abona ari wenyine, ariko nanone nyuma yaho ngaho bigahita birangirira aho ngaho, uwo mugore yashaka indi attention iva k'uwo mugabo, uwo mugore akabigiramo uruhare cyane agatangira kuba yafata uwo mugore cyangwa se uwo mukobwa nk'aho atari umuntu rwose w'ikintu cya hatari,
kamufata nkaho ari umuntu nyine usanzwe. Icyo kintu gituma umukobwa yumva neza ko nawe atari igitangaza, kubera kukwereka ko umukobwa umushaka cyane niko nawe aguca amazi. Ibyo bizasiga umugore mu rujijo atangire kwibaza ati, kubera iki uno mugabo wehe atanyirukanka inyuma nk'abandi bagabo bose? Bitume uwo mugore yibaza, ese ntabwo mpagije ku buryo uriya mugabo nakurura attention yiwe ngo mbe umuntu yifuza? Icyo gihe azatangira kuguhoza mu mutwe nyine, agufate nk'umuntu uri seriye uzi icyo ashaka mu buzima. Uwo mugore azatangira gukora ibishoboka byose kugira ngo byibuze abone attention yawe, kubera ko azaba agira ngo nawe nyine ube nk'abandi, nawe umuha attention yiwe. Ariko byose bizahera ku myitwarire yawe n'uburyo ukontroramo ibintu. Twitiranye ano magambo ndi kukubwira ntabwo bivuze ko wazajya wirirwa ukinana n'abagore. Oya, ibi bikora ku muntu ufitiye gahunda cyangwa se ku muntu ushaka kwereka neza ko uri umuntu w'agaciro. Ariko nanone umenye neza ko ibi bizakora mu gihe uha agaciro igihe cyawe, mu gihe ubuzima bwawe bufite ishingiro, nibwo nanone abantu bazaguha agaciro. Kubera ko biragoye cyane ko umuntu azigera guha agaciro mu gihe ugaragara nk'aho nyine nawe ubwawe nta gaciro ufite. Umugabo wese ufite agaciro, umugabo ufite iterambere muri we, azagira igihe cyo gukora, ntazagira igihe cyo kwirirwa yirukanka inyuma y'abagore. Umugabo wa nyawe ntabwo azirirwa ku mbuga nkoranyambaga arwana na like ndetse na comments ziri ku maposte yiwe. Oya, ibyo bintu uzabirekere abagabo b'abanyantege nkeya, kubera ko hari bitagusaba kuba wakirukankamo rwose, kubera ko uba ufite kuba wabirekera nyine ababishaka. Akenshi cyane nureba abantu birirwa bifotoza ku mbuga nkoranyambaga, uba usanga nanone nyine ariko kazi kabo. Ariko se birabahira? Tekereza kabiri, nimba bibahira nawe ubikora. Ariko nanone nimba bitabahira ujye ukora ikintu wabanje gutekereza. Imbuga nkoranyambaga nizo kubyazwa umusaruro, ntabwo arizo kwirirwa wimurikaho. Cyangwa nanone nimba ubona neza ko ariho ubuzima bwawe ushaka kubwerekeza, iga uburyo wazibyaza umusaruro. We kwirirwa wifotoza, we kwirirwa urwana na like na comment gusa, wagashatse uburyo ubyaza umusaruro izo like cyangwa se izo foto wirirwa wipostingaho. Nimero ya gatatu, kuba umuntu udafite ubwoba mu bitekerezo byiwe cyangwa se mu mivugire yiwe n'uburyo agaragara. Kubera ko iki ni ikintu cy'ingenzi gituma umuntu ahita gusomamo ikindi kintu gitandukanye nicyo ushaka kuba wamwereka. Burya iyo ufite ubwoba bihita bigaragarira nyine umuntu kubona. Umugabo wese ufite agaciro cyangwa se umugabo uri hejuru ntabwo azigera abona umugore nk'aho ari ikintu cy'ingenzi cyangwa se ikintu gifite agaciro cyane kuruta ibindi. Oya, azamuha agaciro nk'umuntu usanzwe, ariko nta na rimwe azigera amufata nk'ikintu cya hatari. Kubera ko umugore iyo yamenye neza kuri kumufata nk'ikintu cya hatari, ibyo gukorera nawe urabizi. Kutagira ubwoba no kugira confidence bituma uwo mugabo mu gihe yegereye umugore azakomeza kuba nyine ari wa mugabo, atazahindura imyifatire ye cyangwa se imyitwarire ye ngo nuko ari imbere y'uwo mugore. Oya, azakomeza kuba umugabo nyine. Ariko nanone abagabo b'abanyantege nkeya bagera imbere y'abagore beza bakabwanuka bakabura ubwenge. Rero wa mugabo ugira imbere y'umugore ukabona nta gitangaje nta n'igishyashya, umugore azagira attention kuri uwo mugabo cyane, yumve aba attracted cyane kuri uwo mugabo kubera uburyo uwo mugabo yiyubaha. Abagabo benshi iyo bageze imbere y'abagore barabwanuka cyangwa se ugasanga ntabwo bameze neza bataye umutwe. Ibi biterwa n'iki? Ibi biterwa no kuba adafite self insurance cyangwa se kumva yihagije, no kuba wa muntu nyine udafite indangagaciro ziri hejuru cyane zo kuba umugabo wa nyawe. Umwanya wa kane, turasanga ko ugomba kuba wahagarika guha ibihembo imyitwarire mibi y'abagore. Umugabo ufite indangagaciro ziri hejuru, ufite agaciro gahanitse, nta na rimwe azigera yemera cyangwa se akore ibintu atashatse kuba yakora, usange arimo aragwa mu makosa kubera umugore cyangwa se kubera uburanga bw'umuntu nyine umuri imbere. Akabura ibitekerezo n'imyanzuro yiwe akayifata ahubutse, kandi abona neza ko iyo myanzuro igiye kuba yamuta mu bihombo. Umugabo ufite agaciro ndetse umugabo uzi icyo akeneye, nta na rimwe azigera atoreretinga cyangwa se areka ibyo bintu ngo bibe. Buriya umugore wese iyo yakubonye urwuho akabona hari uburyo bumwe cyangwa se ubundi yakoresha kugira ngo abone amafaranga yawe, cyangwa se akabona hari ukunda kugenza ukamuha amafaranga,
azabikora iteka ryose ahore nyina rya ya mafaranga kubera ko nawe witeguye ko wayamuha. Nubona uwo muntu ameze gutyo uzamenye neza ko uwo muntu nta gaciro agwa ntabwo kubaha akuriho kubera ko ameze nk'ari muri business nyine mu gihe byarangiye azigendera. Niyo mpamvu imwe uwo muntu nubona ameze gutyo ugomba kumuha umwitangirizwa ukamujya kure, namara kuba yabona neza ko utakimuha agaciro cyangwa se utakimuha attention nk'iyo wamuhaga kubera iyo myitwarire yiwe, azahita amenya neza ko uri umuntu udasanzwe utameze nk'abandi bose yahuye nabo, atangire ahindure iyo myitwarire ye nimba koko ari umuntu ushaka kuba yagira umubano uri seriye, atangire amenye neza ko uri umugabo wa nyawo nyine anagusaba imbabazi kubera iyo myitwarire. Ahubwo ugomba kwirinda kugira amarangamutima arenze akenewe, unagabanye kureactinga cyangwa se iyo ibintu bikubayeho ubyakira. Ujye wibuka neza ko ntabwo abagore bakunda umugabo w'umunyantege nkeya. Oya, intege nkeya zawe ntabwo abagore bazigira bazihanganira, bashobora kuba bazifatirana kugira ngo babone icyo bakeneye ariko ntabwo bazigira bazihanganira. Mu gihe uzi neza ko utazi ko wasubiza ibintu by'agaciro, buri gihe iyo ugiye gusubiza usanga uri muri ishyirishamo byaruta cyane ukajya wicecekera ntunasubize cyane ko iyo usubije ukora amakosa. Kubera ko rimwe na rimwe guceceka hari igihe biba ari iby'ingenzi cyane kuruta amagambo adafite igisobanuro cyangwa se adafite agaciro. Ariko nanone nufata umwanzuro wo kuba wavuga, ujye witondera amagambo ugiye kuba wavuga, uyatekereze inshuro ebyiri mbere y'uko uyavuga. Mu gihe weretse umuntu ko utazigira wihanganira amakosa yiwe ukamwereka neza ko uri umuntu ufite indangagaciro, icyo gihe bizongera igikundiro cyawe. Nimero ya gatanu, ugomba guhora iteka ryose uri busy cyangwa se utaboneka, urimo urakora ibikorwa byawe. Umugabo wese ufite indangagaciro, ufite agaciro, aba afite ibyo ashaka kuba yageraho ndetse akamenya neza ko nibyo ashaka kuba yageraho agomba kuba yabirangiza nyine vuba na bwangu. Uwo ni wa mugabo utazigira ugira igihe cyo kuba yata nyine ngo yirirwe atereta cyangwa se yirirwe mu bagore, kubera ko icyo gihe n'uwo mwanya ntabwo azigera abigira, azaba arimo ararwana no guhangana n'ibyiwe nyine bikomeje kuba byaba byinshi kugira ngo abirangize agere ku ntego yihaye. Aho kugira ngo akore ibyo ngibyo, afata imbaraga ziwe akazishora mu bintu ashaka kuba yakora kugira ngo azabe umugabo yishimira ko yabaye we. Uwo ntabwo ari wa mugabo uzirwa yicaye ngo arindire ko ubutunzi ari bwo buzaza bukomange ku miryango y'urugiye. Oya, aho kugira ngo abigire gutyo azemera neza agende mu mvura, ariko amenye neza ko ibintu byiwe bigomba kuba byaba ku giciro icyo ari cyo cyose. Gukundana n'umukobwa cyangwa se kugira ngo utsindire umukobwa, ujye umenye neza ko ari urugamba, kandi buriya buri rugamba rwose ugiye kurwana uba ukeneye intwaro. Intwaro rero uba ufite ni imbaraga zawe n'ubutunzi bwawe. Mu gihe ibyo bintu utabifite byaruta cyane ukajya kubishaka kugira ngo wirirwe wirukanka ushaka abakobwa mukundana, kandi nta na kimwe ufite cyagakwiye kuba gituma ujya kubashaka nyine ngo mukundane. Nimero ya gatandatu ni ukuba umuntu wigenga cyangwa se out of independent. Buriya uko byamera kose nta mugore cyangwa se umukobwa uzigera ukunda umugabo utigenga, umugabo ugengwa n'abandi. Umugabo kugira ngo abeho hari abandi bantu runaka nyine bagomba kuba batuma abaho, abo bantu nimba badahari uwo mugabo ntazabaho. Uwo mugabo nanone nta mugore n'umwe uzamukunda kubera ko nta kintu na kimwe kizaba gihari nyine kizatuma uwo mugore amukunda. Ugomba kwiga kubaho wenyine, ukiga ko ikibazo ugize cyangwa se ibyo ushaka kuba wakora nanone ugomba kubikora uwumwe. Umugabo ufite agaciro cyangwa se ufite indangagaciro ziri hejuru utazigira na rimwe yanga kuba yaba wenyine, ahubwo we azaba wenyine kubera ko hari ikintu arimo arashaka kuba yagiraho. Umugabo wese ufite agaciro azumva neza ko imbaraga ziwe cyangwa se ibintu ashaka kuba yagiraho nta na hamwe bihuriye n'umubano n'umugore, nta na hamwe bihuriye no kujya mu rukundo. Abo bagabo uzasanga bazi neza ko badakeneye umugore kugira ngo bahe agaciro status yabo cyangwa se uko bameze. Oya, ibi ntibivuze ko abagabo bari hejuru bafite agaciro badakeneye umuntu cyangwa se abantu baba bari iruhande babagaragiye kugira ngo ubuzima bwabo bwishime, barabizi ndetse babizi neza cyane. Ariko nanone bazi neza gutandukanya kugira umugore hafi yawe no kugirira amarangamutima umugore. Ibyo ni ibintu bitandukanye abo bantu baba bazi.
ariko nanone abantu benshi ntabwo bazi ko babitandukanya. Bumva neza ko umugore ubari iruhande ari ngombwa ko wamugirira amaranga mutima, ntabwo ari uko bikora. Ntabwo buri muntu wese w'umugore cyangwa se igitsina gore kikuri iruhande wakigirira amaranga mutima, ntabwo ari uko, nta nubwo byakigira bikunda. Baba bakeneye umugore wabafasha mu bikorwa byabo, ntabwo bakeneye umugore kugira ngo ubuzima bwabo bwuzure. Ibyo ngibyo bikabaha guhitamo bitonze, bagahitamo wa muntu nyine uri ku rugero rwabo, uri ku kigero bashaka. Rero mugabo cyangwa se musore, iga kwikunda, iga kubaho wenyine, iga kwigenga, iga kuryoherwa n'ubuzima bwawe wenyine. Kubera ko iyi niyo nzira yagufasha kuba waba umugabo nyine buri mugore wese yishimira, umugabo ufite agaciro kari hejuru. Nimero ya 7, iga uburyo ugomba kuba wavugisha abagore mu gihe ubari iruhande. Buri gihe igihe uri imbere y'umugore ugomba kwitoza ko utagomba ko wavuga ibiganiro by'amafuti cyangwa se ibiganiro bidafite icyo bivuze. Jyumenye neza ko uri umuntu w'umugabo nyine imbere y'umugore, umenye neza imyitwarire, umenye neza nibyo ugomba ko wavuga n'uburyo ugomba ko wakitwara, wikitwara nk'abana kandi uri umuntu w'umugabo. Ugomba kumenya neza ko umugabo wa nyawe agomba gufata umwanzuro akavuga agusha ku ngingo akabwiza umuntu ukuri, aho kugira ngo ufate igihe kinini ujya kubeshya beshya umuntu kandi ubona neza ko uwo muntu bizarangira n'ubundi nta gaciro aguhaye. Ibyo birekere abana n'abantu b'abanyantege nkeya. Ujye wibuka byaruta cyane umuntu akakwanga aho kugira ngo agutakarize igihe n'ubundi bizarangire akwanze. Kubera ko buriya umugore wese aho ava akagira najya gukinisha umugabo ufite agaciro kari hejuru cyangwa se umugabo wiha agaciro, uwo mugabo azahita abimenya, ahita amuha atansiyo, amuha igasopo, amubwira ati njye ntabwo ari uko nkora. Icyo gihe uwo mugore azahita yitondera ibikorwa byose akora imbere y'uwo mugabo, najya kugira icyo akora ajya yitonda ndetse abijyane gakeya, kubera ko arabizi neza nyine icyo byamuviriyemo mbere abigerageje. Arabizi icyo byamuviriyemo mbere ubwo yageragezagaho gatoya. Abagabo benshi bamara igihe cyabo bari mu mubano mubi, ndetse uwo mubano w'uburozi uzabatwika ukabasubiza hasi ukabasubiza ku isuka. Ariko nanone bake muri bo nibo babasha kuba babimenya. Ibyo ugomba kuba wabimenya ukabyirinda, ntuzigire na rimwe utakaza igihe cyawe ku muntu udakwiye kuba wafata igihe cyawe nyine. Nimero ya 8, ntuzigire na rimwe utakaza igihe cyawe ku muntu udaha agaciro igihe. Buri igihe nicyo kintu cy'ingenzi tuba dufite, nta kintu na kimwe ku isi kirenze igihe. Rero mu gihe uri mu mubano n'umugore utazi agaciro k'igihe cyawe, uwo mugore n'ubundi birumvikana ko azaba agiye kugutakariza igihe nyine, kubera ko nta na rimwe yigeze amenya agaciro k'icyo gihe. Ntuzigire na rimwe utakaza igihe cyawe cyangwa se ngo uhindure imipangu yawe kubera umugore, kubera ko umugabo wese wa nyawe aba afite igihe cyiwe cyuzuye akazi agomba kuba yakora. Kubera ko nta mugabo buriya uba udafite karendiriye yo kuvuga ngo ibi bintu mw'iki gihe nibyo ushaka kuba nagiraho. Yego, birashoboka ko uba ufite ibintu bigushimisha, kujya gukina, kureba movie cyangwa se ibindi bintu nyine ukora mu gihe ufite umwanya. Yego, nibyo, ndetse birakwiye. Ariko nanone ntuzigire na rimwe ukansaringa inama cyangwa se ikindi kintu cy'ingenzi ngo nuko umukobwa cyangwa se umugore yakubwiye ngo ugikansaringe, ariko nanone ugasanga icyo yakubwiriye ngo ugikansaringe ntacyo urimo urabona. Ni ukugira ngo mube muri kumwe ukibaza ibi bintu bifite agaciro kangana iki, biranyinjiriza ngahe. Buriya ugomba gushaka ubutunzi, kuko udafite ubutunzi ndakubwiza ukuri nawe ntabwo yakigera kwiteza. Nta na rimwe ugomba kwereka umugore ko agomba kuza imbere y'ikindi kintu icyo ari cyo cyose ushaka kuba wakora, ntabwo ari uko nguko bikora. Kubera ko uwo mugore impamvu ari aho ngaho nuko abona neza nyine ko wamuha ubuzima ukanabuha abana biwe azabyara n'umuryango wanyu. Mu gihe abona neza ko ntacyo washobora azahita gusiga yigendere. Niyo mpamvu nawe rero ugomba kumaintaininga ahantu hava ikintu gituma uwo mugore akomeza kuba ari kumwe nawe, kawe n'ubwo uwo mugore ataba bikunze ugomba kugikora. Kubera ko kidahari ntabwo azigera agumana nawe ngo ahasoringane nawe. Oya, abagore ntabwo bakunda ibintu bibababaza cyangwa se ibintu bibatesha umutwe. Buriya mu gihe umugore yamaze kuba yamenya neza ko igihe cyawe bisaba imbaraga no kugikorera kugira ngo ubone icyo gihe nyine, nawe azagiha agaciro, azahita abona nk'aho ari sinyari mwereka neza ko igihe cyawe agomba kugiha agaciro ndetse akagikorera kugira ngo akibone nyine.
ntabwo azigira na rimwe ashaka kugutakariza igihe kuko arabizi neza ko ntibyakunda. Buriya iyo weretse umuntu ko ibintu bikunda nibwo nawe ahora iteka ryose nyina gusaba bya bintu. Ariko nanone mu gihe wamweretse ko bidakunda ntazigira atakaza imbaraga ziwe, ahubwo azashaka uburyo agendana nawe mw'uwo mujyo kubera ko yabonye neza ko ibyo ushaka ubikomeyeho. Aho kugira ngo ubwire umugore ngo nzaba mpari ku bwawe cyangwa se igihe cyose uzaba unkeneye uzambona, wamubwira ngo akenshi nzaba ndi bizi ndabizi, ariko nanone mu gihe unkeneye ari ibyangombwa nzakoresha imbaraga zishoboka zose kugira ngo shake umwanya mutoya nubwo yaba ari iminota ingahe duhure, ariko nanone nzaza nyine duhura ariko ntabwo uzamara igihe kirekire bitewe n'impamvu runaka. Uko kumubwira gutyo ntabwo bizigira byerekana nyine kaho uri umuntu usanzwe, oya bizerekana ko uri umuntu w'agaciro kari hejuru, uri umuntu nyine ukora uzi icyo ashaka mu buzima bwiwe. Tuma neza amenya ko igihe cyawe gifite agaciro, ndetse nimba ashaka kuba mu buzima bwawe agomba kwiga kubaha igihe cyawe ku giciro byamusaba icyari cyo cyose. Buriya umuntu umwe ni mu rukundo cyangwa se umuntu mukundanye ugomba gutuma amenya neza ko igihe niyo mutungo w'ingenzi dufite, kandi mu gihe icyo gihe wagitakaje nabi ntabwo kizigera kigaruka. Niyo mpamvu igihe cyawe ugomba kugikoresha ufite ubwenge ndetse ukagikoresha neza mu bintu bikubyarira umusaruro. Ikintu cya cyenda ari cyo kintu cya nyuma tugiye kuba twasohorezaho ino video yacu, ugomba kumenya neza ko ugomba kwirinda akajagari muri wowe. Buriya umuntu wese umugabo wateye imbere cyangwa se umugabo ushaka kuba yatera imbere numureba ukamubona uzahita ubona neza ko ari umuntu uri organize uzi ibyo ashaka, buri kintu cye cyose kiba kiri ku murongo. Ntanarimwe uzigera ubona uwo muntu afite akajagari nyine ari hariya ari hariya, oya akora ikintu nk'uko yagipanze kandi akakijyana mu buryo bwiwe. Nanone rero iyo umugore yakubonyemo akajagari ahita abona neza ko uri umuntu nyine nanone utamenya ibyiwe. Iyo amaze ko yabona nyine uri umuntu utamenya ibyiwe, icyo gihe nanone ntazigera agwa agaciro. Ujye wibuka neza ko imyitwarire yawe niyo ituma abantu bagwa agaciro. Ujye wirinda rero uburyo witwara, wirinda akajagari aho kava kakagera. Buriya umugabo ufite ibintu bye ku murongo bituma umugore wese yifuza kuba yaba mu buzima bw'uwo mugabo, kubera ko uwo muntu aba agaragara nyine nk'umuntu ufite intego mu buzima, ntabwo aba ari umuntu uburi nyamugiyo bigiye, oya aba ari wa muntu ukora ikintu nyine nk'uko yagipanze. Yamakoze kubana nanjye. Nimba uri mushyashya ku muyoboro wacu wa YouTube, menye neza ko akazi subscribe. Nimba utarayikanda uyikande, nimba uyikanze nonaho urakaza neza mu muryango w'isi n'abantu. Ciao ciao, mugire Imana n'amafaranga. Hasta la vista.